yumvikanisha irigita ry'amafaranga bidatangirwa ubusobanuro, nyamara hari itegeko ryatowe n'abadepite ko amafaranga yose agomba gukoreshwa afite inyandiko ziyaherekeje zisobanura ibyayo. Miliyari zisaga 8 nabwo ngo zaranyerejwe. Turacyabona unsupported expenditure, amafaranga agenda adafite inzandiko ziyaherekeza nk'uko bisabwa n'ingingo ingingo ya 19 y'itegeko ngenga OBR, ko amafaranga adasohoka adafite inyandiko impamo zuzuye ziyaherekeza. Miliyari 8 na miliyoni 600 muri uyu mwaka 2019, aho habayemo gusesagura. Ibigo binini nka RSSB, Kaminuza y'u Rwanda, REG ndetse na WASAC, iyi WASAC ari nayo iri ku isonga mu kuyobora ibyihariye umuhigo wo kunyiriza amafaranga menshi, kandi mu myaka ikurikiranye bifite uruhare runini muri aka kayabo k'amafaranga ya leta ariyo ya rubanda yanyerejwe. Nk'ikigo WASAC cyo cyashyize mu bikorwa inama cyagira ku kigero cya 19 gusa kwijana, kirasabirwa ubufasha ngo harebwe ikibazo nyamukuru kirimo nk'uko aba badepite babigarutseho. Raporo yacyo ngigaragaza ko kiri mu byo agahoma munwa. Warning wabahani ihe ku buryo rwose umuntu wo muri WASAC message wabahani nishake tuyite warning. Kigo ubona cyihariye bita WASAC, icyo kigo kikaba cyarabonye opinion y'agahoma munwa, disclaimer ni raporo mbi, kandi noneho nta nubwo ari raporo ije uyu mwaka gusa, avuga ngo iki kigo ntabwo cyaba gifite imbogamizi zihariye. Nagira ngo mbanze ngaruke kuri WASAC nuko mugenzi wanjye yabivuzeho, kubera iyi disclaimer agahoma munwa ko mufite abahanga benshi, ntabwo nibura mwabatiza kunyereza umutungo wa leta. Ababikoze bakabikomeza birengagije inama bagiriwe, ntibanabiryozwe uko bikwiriye. Ni ikibazo buri muturage ukurikirana iby'aya makuru ahora yibaza. Siwe gusa kuko n'abadepite ubwabo barakibaza, nubwo aribo banatora aya mategeko agenga iyi mikoreshereze y'umutungo wa leta. Nkubaha baribaza icyakorwa. Ese twebwe imyanzuro dufata tukayishyikiriza inzego zikwiriye kugira icyo zikora, ntishyirwe mu bikorwa, imyaka 5 igashira 6 igashira ikabigeze hafi ku myaka irenga nyine igeze hari ku 8, ubuse twebwe twakora iki? Urabona gusesagura byarazamutse, ukuvuga ngo hari ikibazo. Nagira ngo menye ngo turabifata gute, turabyita iki? Nta gisubizo umugenzuzi mukuru w'imari ya leta afite kuri iki kibazo nawe, kuko ngo ari akamenyero k'ibi bigo binakomeye ngo birasesagura bikongera bikagirwa inama ntibizikurikize. Umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ati natwe turasaba advocacy. Aha yashaka kuvuga ko nabo basaba ubuvugizi. WASAC ngo bafite ubushobozi, REG bafite ubushobozi, RSSB bafite ubushobozi, UR University of Rwanda bafite ubushobozi, bipfira hehe? It is attitude of management. Natwe turasaba advocacy kuva ku ntego. Umugenzuzi mukuru w'imari ya leta mucyo yise uburwayi bwateye yavuze ko hari ibigo bya leta bishaka kugenzurwa uko byishakiye aho kugenzurwa hakurikijwe amategeko. Ati biragoye kugenzura imyitwarire, n'umukoro ahereza inteko ishinga amategeko. Hari uburwayi bwateye banyakubaho yuko ibi bigo bikomeye bitya byakabaye bitanga urugero, ahubwo birashaka yuko audit ikorwa mu buryo babishaka. Yes, muri ya mikorere isa naho bashaka gutegeka audit geno ko akora uko babishaka, not uko amategeko avuga, not uko international standards bivuga. Audit of attitude nayo sinzi uko yakora, ariko inteko nta kinanira, mufite capacity muzadufasha. Iyo umugenzuzi mukuru w'imari ya leta abonye amakosa mu kigo ngo ntiyasiga atakigiriye inama, ariko ku kigero cya 45% ni ijanisha ryo kutubahiriza inama zatanzwe. Mu busobanuro kuri buri rwego, ibigo na za ministeri ndetse n'uturere bigabagabana izi miliyari zisaga 8 zose zakoreshejwe mu bitaragiriye inyungu umunyarwanda n'umwe, hagendewe ko aya mafaranga hatazwi icyo yakoreshejwe. Kugeza ubwo hari n'ibigo ngo byanga kugenzurwa nk'uko ikigo REG ngo kimanye amakuru y'ikoreshwa ry'umutungo wa leta. Fulgence Kizuwera, TV1. Hari abashoferi b'Abanyarwanda batwara imodoka z'amakamyo